Garuka sha, garuka hano mbanze cafure. Akose bite ko udashaka ko nguhanagura rukweto ahantu ho. Reka abana bo niba bakisoma kumarwa. Yewe ariko Joriji yaba ari hedi be Jori, Joriji sha, Joriji wakashahurwa. Yes vieux. Enano kakunu mwetu. Vieux ndaje ndaje ndaje. Tabuka sha, tabuka sha, tabuka rwose. Ndaje. Ndimo ndiyitaho n'icyangwe hano, reka mbanze niyiteho. Ubundi cyangwa ubundi kiragije. Kabisa. Gusa iyi ni style kabisa. Papa, izi ni diripi, ntubibona? Ngo ni diripi? Diripi. Reba ariko. Uti subiramo numve sha. Subiramo Izi numve. ni diripi, ntushona? Ngo ni diripi. Ndorera, ndorera nawe. Papa, mbabarira ndorera. Reka kanakumiro rwose. Niko se wa mwana we. Ugira ucuti ni diripi. Izi ni diripi, ntabwo ari diripe. Ubwo diripi. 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 Vuga pi. Wi. Ongera ngo pi. Burete. Ngo pi. Diripi. Diripi. Urakoze. Aho ngaho byumvishije neza noneho papa. Ariko sha. Nzaba mbarirwa n'izo diripi zanyu. Si ubibona se izi ni diripi. Papa. Vie? Ubundi kwanza bwa mbere ugomba kumenya ibyo nambaye hano. Aho mbwira. Hano mpagaze imvate. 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 Iyi ni imvate. Imvate. Ntabwo ari imvate. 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 Njyemera uko bayita karuvati. Ntabwo bakita karuvati, yabaye imvate. Ariko imvugo z'ubukoko ariko yewe. Ngo ni imvate. Ni imvate, dore noneho reba hano. Dore icyo nguhagarariye. Iki ngiki bakita ikirombe. Iki? Ni ikirombe. Ikirombe komera uko ari aho bacukura iyo micanga, ayo mabuye y'agaciro. Iki cyaba Vie nawe rwose. Cyaba ikirombe kuva ryari? Vie nawe ntabwo ukimenya ibintu bigezweho. Iki ni ikirombe, urumva? Cyangwa ukacyita icyangwe. Ubundi iki ni ikirombe kijyana n'icyangwe. Icyangwe se komera ukabyumva ujya kubyoga byabaye byangwa gute? Ibi ni ibyo bije vuba rega nawe uheruka ahubwo si ubu wowe ubanza uheruka ibintu kera ucyambara amakoma. Ibi bintu iki ni ikirombe, imvate, icyangwe, urumva? Iyi ni ikeci. Iyi ni iki? Ikeci. Keci. Komera ukatari iki? Komera ukari ikirato. Oya ntabwo ari ikirato, ni ikeci. Iki. Iyi ngiyi iyo yambaye abana ba KJR rwose bose bamanika amaboko. Bana ba shejeri. Ukitwikira. Bana ba shejeri. KJR. KJR. Ah papa ubona mama aje kumusirimu. Aha. Noneho uri kubona reba hano ku mutwe, reba ku mutwe. Uri kubona ino nyenyeri. Iyi yambarwaga n'umuntu. Uri kuyibona? Dore dore dore. Uri kuyibona? Iyi ni y'umuntu witwa Che Guevara. Che Guevara. Che Guevara. Che Guevara. Ni umuntu w'intwari cyane yaranarenze. Urumva? Che Guevara. Ntabwo ari Che Guevara. Ni Che Guevara. Ubundi kamuvuga neza ni Che Guevara. Ni Che Guevara. Cyangwa Che Guevara. Che Guevara. Che Guevara. Rende mvara. Muze uri kuvuga nk'umwana mutoya ngenda kurambirwa. Byawe ntago nabyivira. Urumva? Njanira ya telefone. Ya telefone. Yinjanira. Umva ye. Garuka hano ndagifite. Dore ngiki. Dore wa mwana mu ko tuvugana. Papa nsigaye nzi ubugi n'iki kintu ngenzi kugikoresha. Cyo ndebe. Iyi nimero si ni iyi nimero. Niyo. Ngiye kumuhamagara none se amubwira. Vie ngakira kira burikiye kuba wakire. Banza uvugisha ino gengo yawe yigengo ndabona nazi ibyayo. Ngo ni igingo. Ni igengo ya igingo. Ngaho muvugisha. Alo. Ko tavuga sha. None se ko wamushyizeho ikisigara. Naragiye n'inkono y'itabi. Namenye ibyo kintu. Aro hasesike. Girayo. Ngaho muvugishe, arimo arakumva, arimo arakumva. Yego sha. Oya se kandi vieux, nawe nagaruko bayifata agashyira ku gutwi. Itonde, itonde mwerekeye, bashyira hano ku matwi. Ariko se umuntu arabura kuvuga? Ntabwo ari bukumve inoji. Ako uzi ko ushishwa nabi. Oya. Fata igicuma cyanjye nshyire hasi ngo mvugane. Shyira hasi icyo gicuma. None se ntabwo ushaka kumuvugisha se? Mushyira ku gutwi gutya mukavuga, ngo uvuga. Yego. None se Abarima ntukuja ntukuja ntuka ntukuja. Ve wemvangira, ibyo ntabwo aribyo nakubwiye wa. Se ibyo nakubwiye, wowe wambwiye ngo ushaka gufata telefone uvugane n'umuntu wayiguhaye. Fata umuvugishe, reka ko ngangiye namutokoze. Nikoye dore rwose ngo yabaye ngo ni giripe. Ari giripe. Ariko giripe ngo ni giripe. Maze rero dore ndashaka igisheke cyo kurya. Ntabwo igisheke gica mwaviye. Mbase mwaka amafaranga, mubwira guha amafaranga. Amafaranga ndayarya. Amafaranga aradaza kuyohereza hano, turayaguramo ibisheke. Ye. Nuko ariko rwose ndara. Ntoni mubwira azajya yakoze akubwiye ibyangwe na diripe. Arambwiye ngo za hene zarabyaye. Oya, ihene ntabwo bazohereza mwahanga hano, soboherezamo ihene wowe. Musheru. Oya. Mutamu. Viye nawe uri kumbihiriza, bwira inoge ngo yawe izazane Air Force. Akigingo ko nge namubwiye icyo kibanza ashake. Oya itonde, iby'ikibanza ntabwo biri muri kuri telefone, ajya kohereza amafaranga tugura ibyangwe diripi, urumva? Ibi ngibi ibyo byangwe umubwira azazane na Air Force. Muze umva se. Umva ariko ase wajya ubiki. Jubiki. Uwinteze zidage zawe. Hamagara musanga. Hamagara Prince. Urimo araneza barakore musanga nawe. Hamagara Prince. We Prince. Ashoni. Prince, vayo. Ubu neza barakore musenga na gusa nizo dage zawe. Jyana. Kagere y'amahoro. Nagiye. Urakashaho urakarya amateke. Musaza bimeze gute ngo uri kumpamagara? Muvugishe sha. Inde se ninde? Muvugishe Karori. Karori? Cyane mumaze n'igihe umwibutse gute? Ase ko nabwo numvaga muri guserera bimeze gute? Uramuvuna muheto mubere kumuvugisha. Anja naho ngingi ibirombe naheruka no gucukura. Yo Karori bimeze bite? Ko watwanze umusaza wa yasaze bimeze bituriye? Ntabwo ndi umusazi. Umva reka muguhe muvugane dere aragushaka byatari. Jya muvugisha cyane. Yego mwa. Uyashyira ku gutwi. Cyo kimfashe ntabwo nzi kugifata. Oya mushyirire kira ku gutwi ari kukumva. Yego. Ye. Narindi kumubwira. Yanka gisine. Ye. Agafumbire. Azakanjanira. Bazaza ejo bundi bazanjanira utuzumba. Ngaze n'amafaranga. Itonde kashaburwa. Uzanjanire rwose utuzumba. Amafaranga niyo y'ingenzi mzee, bimeze nabi. Bazazana utuzumba turya. Imyenda yarashaje, reba drip dore ko zabaye ubu. Nakubonye kuri mukuru wanjye. Ibyo bigiripe byanyu simbishaka. Datuzanira ngo tuzumba nirire nje ncomeza aka gasururu. Ndakwiyamye. Mubwire ko oshi. Umva. Ndaza kumugusubiza nta kibazo. Kusigaye uvuga nabi wowe bimeze bite? Navuga nabi. Urabura kumubwira amafaranga. Muzanjana hebyo birombo byo kukwirwa mu muncukura. Reba wallahi reba kuntu naparaga fresh iri kureba donararaburije reba turi kureba Gize kuba mfite kiriya cyana cyabaye kuriya ntawo. Uriya yabuze ubwenge muze reba turamaze gukura nyene umugore njye nyene gushaka umugore. Ariko rwose reka nkubwire. Jewe ibyo by'umugore. Muze none ngiye kankora bure rero. Cyangwa ngana mu kigani genda nayoboye nabizi. Genda nagingo menye. Subize se men. Ngiye kumugusubiza wallahi. Muvugane kubugomba kumubwira ko agomba kuzana kebo jewe umunamba koza imodokari neza ngatwara igare. Subize. Kanze nkoresho. Urumva mse? Kanze nkwereke. Kumubwira akazi imodoka. Ariko noneho kuko narapfushije ushaje kurusha kiriya cyane. Nze turakuze wowe ntabwo ubizi. Wallahi tuba dukeneye zakoze bwembwembwe. Eh? Icyana cyiza kiba gifite na bonse, reba hari ukuntu kigutambuka impande, kigenda kunsube kompe. Akira muvugisha. Uretse mugusubiza. Imodoka nziza cyane akoze imodoka. Ibyo bakubwira baragushuka. Yewe ujangira ibyo nashabye. Iyi modoka twoziga mzee wambabariye. Uretse kugira Babylon mzee. Wambabarire iki? Ko kwigira Babylon wallahi mzee. Turi abapeti twakuriye mu mujyi. Yego. Ukije nacyokeje. Mzee iki se noneho cyaza nayokeje. Ukije nacyokeje. Mzee mbabarira. Mzee mbabarira. Ndakwiyamye. Mzee mbabarira. Ntunshuze umutwe. Nzagusezera mu maso nanjye. Ntunshuze umutwe. Mzee rero kamubwire rero twe dukeneye ibyana twebwe nitwika igihugu mzee. Cyane nuzatse mu muki ngewe wallahi. Reba se mzee ndeba mu maso. Ndeba mu maso mzee. Wajya unyumva nkagenga ariko mzee. Akira byumve neza umubwire ko umwana agomba kuzana undi hano mu mujyi. Nta mwana ujana undi. Ega nta mwana ubyara umwana. Mzee tubabarire. Reka rata nkubwire njyewe tunishakira. Amafaranga cyangwa imodoka arayizane twebwe tuyibone. Ye uzanzanira agahene nzajya ajya kuzana ubwatsi. Mzee wallahi ntabwo waduteza imbere twebwe uzabaza ndanamukubye. Kandi noneho ikindi no kujyana nakwemeza. Iyi rezo njyewe ndayitsinde bunyijyanye no ku isoko ngiye kuyigurisha. Njyewe bana mama cyanjye Kigali ndayivuyemo. Garura hano sha. Akuva mwana hari ubwo kukomoka byara mwe kuko abana babaye bato. Napfushije bose. Niwe sha pure. Purenchi we. Niko sha pure. Ako purenchi we. Ako nabo mupfu koko. Yaba jori. Jori jiwa kashawo. Yego viye. Dore arayitwaye. Yes. Iyi telefone yanjye ngo agiye kuyigurisha. Mwese mupfike. Ariko ubwo ko mwese muzampfira koko muba bapfu koko. Ariko ma. Mwese ubundi atayijyana ntabwo akubwiraga ibintu nk'ibyo akubwiraga ntabwo wanze kubyumva nguzanye umuntu ukora. Mugiye kunsaza mwabana. Umva rekera ayo marira yawe nayo nshaka kumva amatwi yanjye umva ibyo binzanye hano ngangenje kukubwira urumva. Ngaho mbwira wenda wande magatima cha. Chombwira mwa. Gatima se ubundi karapfuye itonde hano mbanza unyumve. Mukadapfa mwakishe. Mpande bakishe. Wewe nyumva ibyo ngiye kukubwira ibyo ngibyo ntabwo bindeba niba bijyanye biraba. Aramaze biranamureba kwanza. Ngaho mbwira. So wari wanyirukanye. Ngaho mbwira wenda wande magatima cha. Vie. Mva vie. Barimo randeba. Maje gukura. Urabibona ariko? Ndakubona sha. Nkeneye kurongora. Kurongora? Yego, nkeneye kurongora. Ugiye kurongora sha babahe? Ugiye kurongora abakobwa beza nka ba Shadi. Igisi. Bari abakobwa birirwa bambaye impenyure ngo. Nka bariya nibo nshaka nibo beza nibo bajyanye n'iki. Bataye umuco ahantu hose. Usanga bavuga ngo baraka. Zembe naryo ntabwo ryumva mba vie. Njye nkeneye kurongora niko nakubwiye. Nkeneye kurongora yose barakora. Ndakwiyamye. Ntukajye ushaka kukunduta wakicucu. Saza wowe buri kintu dupfa no kutajya numva kandi wowe ntabwo wumva ibyo umuntu ashaka kukubwira. Urabona unyicayeho, nta matwi unyicayeho hosha. Unyicayeho wondi urabona nta matwi mfite. Asuzuguro kawe. Umva vie. Bazi n'ibintu ndabyibutse. Ndabyibutse. Reka kurakara abana zaza ari brag. Njye mfite umuntu nkunda kandi arankunda cyane. Uwo nguwo none ugiye kukubwira. Uwo nguwo ugiye kumbwira se ni muzima. Ni muzima kandi ntuzane ibibazo byawe. Untize ayo matwi yawe wakuruguta uyibone. Ndakumva. Urabona nyogokuru ukuntu ankunda cyane. Nyogokuru arankunda cyane. Nkeneye kurongora nyogokuru kuko niwo nkunda. Kandi nanjye ndamukunda. Ushaka kurongora mama sha? Ushaka kurongora mama wakandawe? Kandi nyumvira. None se muze we ko warongoye mama? Hari icyo rigeze mvuga? Giye kurongora nyogokuru wanjye. Aya ntabwo bankangorera mama kavuna. Aha kagenda shanda. Oya. Nkamba ndabikubwiye ngewe Joriji, gereka mubwize ukuri, ngewe sinkina, nzarongora nyogokuru nubyanguze yakoresha bose ko arongoye. Ntabwo nabyemera. Uzabyange nubyanguze. Simbyemeye. Uzanabyangarane muzehe. Simbyemeye. Igumana aho ngaho bantu. Ntabwo mbyemeye. Nagiye ubwo ngubwo, kandi iyo mvuze mba mvuze, ubyibuke. Nagiye. Kavuga idahiye cyangwa uvuga iyokeje. Muze nushake sha, i Kigali ntabwo tujya turuka. Nta nko kwiruka ko. Nagiye. Urangura.